Mana, kiriya cyana. Ukuntu naniwe rwicaye hariya. Mama, mamayi, mama ari mu bikira. Mama karame kurati. Ese ko kumpamagara nk'uwanjugunye? Ga mama, nawe mba naguhamagaye ariko wagira ntabwo uba wumva. Siko mbona watumbitse amajigo nk'aya nyiraho, kuko wabaye iki? Mama, ntabwo uzi ibyabaye. Nifate njye kuvoma nsange Gasore yicanye na yanshinze ngo ni Sandara. Uvuze ngo iki? Ibyo wumvise nyine. Ariko noneho ubu se arambwiriza yarabyiniza aho uyu munsi? Erega yarambonye, mbona ariga barirukanse ngo bagiye kunyihisha, atazi ko namubonye. Ariko noneho umva, mbabare, ugenda ucakira inkoni ndamwereka uko inama zambarwa uyu munsi. Njye nifate njye kuvoma turamye hariya. Sandra niba yaramushyira mu isafuriya akamurya rero simbizi, araza kubinsobanurira neza. Ubwo mbabare ugende uncakire inkoni ndakwereka ibyo ndamukorera. Ariko mama, ikindi kibazo, ko nsigaye mbona papa arengera uriya muhungu, bisigaye bimeze bite? Simbizi, ndamwigaho nawe. Ari gusa ko nta kinyikoza aza ari gasega. Erega Gasore yabaye indirimbo muri iyi nzu. Aha ntiwareba. Niyo mpamvu natwe tugiye kumwereka uyu munsi ntabwo ararya. Yarampinduye, sinabona uko mbivuga. Yarampinduye, ubu ndi mushya. Ujya kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo nigira ku byose byarashize, ni mu rukundo gusa. Uru rukundo ruracyanga, rucisha bugufi. None uyu munsi niba Claudine yambonye, ntabwo mu rugo ndabakira. Noneho kubona nanze no gukomanga no gukora ku rugi, twumva mfitemo n'ikintu cy'ubwoba. Noneho mama ntabwo ndamukira. Claudine uri hariya agira umunwa, ntiyabona ikintu ngo aceceke. Mana mfashe irya none, ntabwo nzongera. Mama, mamayi. Karame. Mangi ya nkoni. Ndabona uvuye kuyishaka, ni na nziza rwose, ndayimuhuraguza neza. Mama, uzi ko ari gacyaje kikicara ku muryango bwakwinjira? Ari gacyaje kicara hariya. Turamwicaye rero. Ariko mama, ndi kumva ko mukuta bidahagije. Dukora iki? Ndumva twashaka indi base y'amazi tukayamumenaho, ubundi akumva. Wagiye no kuyivomera, tuyamumeneho tumuhuragure. Si ibyo gusa mama, akoza, agateka, yewe n'amatungo akayitaho. Dore ko n'inzara ikwishe. Cece, njyewe nifate njye kuvoma cyicaye hariya. Afite ibibazo, arambona tugiye kumukubita Matiyasi ataraza, kuko turi no gutinda, aje ntacyo twaba tukimutwaye. Noneho turamukubita twese kumumenaho amazi, nibyo byiza, ku buryo inkoni zirakirya, kikajya guteka no byose ikabikora. Cyane rwose, tugende ahubwo. Gute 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 ugenda ukagenda ukirirwa ugira wa cyana we? Kino cyana kimaze kunanira, umaze kunanira, umaze kunanira wa cyana we, umaze kunanira. Kino gicucu, kino gicucu, mbwira uvuye he? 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 Umwana wanjye ni ipfunda yawe, ajya kuvoma wicaye aho ngaho. Mbwira. Oya mama. Mbwira, mbwira, aya maguru agenda. Aya maguru njye niyo ndi bukubite. Mbwira, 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 mbwira ubu urakira gitwe. Mama azanye n'andi mazi ahubwo. Umva, gisukeho ni igitega. Wari murekeye igihe wamukubitiye. Reka iki, oya, mushyigikira amabi, reka mukubite. Oya, mwihorere. Oya. Mwihorere. Reka mukubite pe, oya, reka mukubite. Oya, uzi umwana ibintu yikoze? Yakoze ikira? Kuva mu gitondo, kuva mu gitondo. Oya, mureka, ariko nose umwana wanjye atangiye kumukubitira iki se? Uyu mwana ukora adateye impuhwe, nose yakoze? Ariko pero ntabwo uzi ibintu nocinzi yigize. Umaze kunanira, umaze kunanira. Oya, gasore amaze kunanira, amaze kwigira imbobo. Oya, murekeraho yewe. Uziko kuva mu gitondo nta kintu yari yakora, duterera nkarombe, yabuze uyitaha. Ubu se njye ibi ngibi nzajya mbyishima? Arega mama, akakubwira ko nasanze bicaranye, arega batimaje na soni bafite. Ari kumbeshyera. Eh, hari undi sandara uba muri aka gace atari wowe? Oya, mwihorere, nose ko umwana wanjye nawe mutangiye kumukubita? Eh, nabafatanya kandi nawe bibaye ngombwa nagushiramo nawe na ibiki se? Nawe nagahondana. Mama, mureke, nguno umubyeyi gito urafata umuntu ukamukubita nk'inyamaswa. Umuhungu ungana gutya nawe gukubita gutya? Genda utunganye kiriya gitoki, ugiteke, woze n'ariya masahani. Kandi dore n'iriya ngurube nta bwatsi ifite, gatatu wagiye kuyahirira. Uri kunyumva neza? Mu minota 0 kandi mbone biriya biryo bihiye. Mfana izo ntoki, uri kumufata. Mwihorere, ariko ntihongere kunkorera ku mwana amata. Eh, nanjye ntiyongeye kunkorera ku Ariko mwana. narumwe nkuko udashaka kubakora kwa ntongeye gukora kuri ino babaye. Kigize inzererezi, kananiranye, gacishwa hano kagenda gendeshwa. Namwe mumvire mu rugo, mumvire mu rugo. Umva, turagenda ku neza, wita ukirukana cyane ko natwe dufite urugo, madamu. Sawa rero, wakabaye wakumye iwawe, ntuze mu rugo rwanjye. Nyine mutuze, turagenda, ntumurebe, ntumurebe. Inzira yakuzanye ntuyizi? Niba utanayizi umbwire ngo utegere Wagira igisubizo. umubyeyi gito bijya binagutera Nawe uzaba umubyeyi gito. Ndakwiyamye, ndakwiyamye gatatu, wamviriye mu rugo cyangwa nkonde ukundeba iki? Mvira mu rugo cyangwa namwe Benshi mbahonde. wumva twabonana umukojejeho ni Ehe, mvira mu rugo bivuga ugenda. Mbega umugore! Era uri iki? Nawe. Mwana wahangana, sibyo? Muri kubabaza biriya, uriya mugore niko ameze se? Amaherezo uriya mwana yahe no se? Nzi mama ngo azamuzanye akabanga. Ntabwo papa w'ikibazo ntabwo yabyemera. Erega uriya mugore ni umutindi mubi cyane, ntabwo ari umwana we. Ikibazo. Sibyo? Ndabizi wababaye, ariko reka kurira, sibyo? Sandiri, wambabarira ukareka kurira? Ihangane, sibyo? Amazi nayo amaze iminsi bari kuyajyana, ati n'abongeye barayajyana. Mpamagare madamu mubaze niba yageze, niba urugendo yagiyemo yageze amahoro, aze n'ukuntu umwana wanjye ameze. Zamuye baramutse. Kazi naje nsaba. Ariko noneho mu gitondo nabonye mabuja we bombi na Alice bazinduka bagenda, menya bafite urugendo uyu munsi. Oya, bazindutse se? Nababonye mu gitondo abana barimo kwihuta bafite imbiyo, menya sinzi iyo bagiye kabisa. Njye nari nzi ko akiryamye. Sha burya nta makuru uba ufite. Sha nayo mba afite, ko mba ndi mu gikoni nawe. Ugomba kujya ungurira rero, njyewe buramba nabikurikiranye neza hano ibintu bijyanye n'urupangu hano. Azamuka, nanjye mba nkeneye gusohoka, ninjye nsohoka, ntukajya ubibwira ba boss mwana. Subizi tugomba kujya turwana naho tu. Ko bimeze, nanjye urabizi murwanaho, nanjye iyo urwanaho pe. Ni gahunda zo mu kikoni, mu cyumbu, ibintu nk'ibyo ugomba kujya undeba mwakose wowe. Ngomba kujya nkureba, nanjye ukamenyera igihe nsohotse, ntukabibwire ba boss. Yego pe, ariko urabizi njye nta munwa ngira, subizi. Ndabizi pe, nawe ugira. Nta n'undi muzamu bazagira nkanjye. Sha nawe pe, nibakwirukana nta wundi bazabona nkawe. Nimba nabikurikiranye, dore Alice ataha amajoro mwicecekera. Mabuja yambaza nkavuga ko nta kintu nzi, ubwo se urumva aricyo mba nakoze koko? Ntacyo batakoze byo. Dore uyu munsi noneho menya ndi bumwe kimwe batekera abana kirimo n'amata, ntamufatishije nta kibazo. Ewana uyu munsi simbizi, kanegereze da wenda agakoma n'igashya aransinyara. Ariko abakozi bakunda kugira ikibazo cyo kwibagirwa cyane, ariko ntacyo nanjye se ko niyizeye amasomo namutenda abizi neza ko yafashe. Gatanu materiyeri bakoresheje ntabwo ndimo kuzibuka kera. Ikibazo kimeze gute? Nategereje mabuja amubwire ko amakara yashize ndamubura. Amakara yashize? Kinziraho amafaranga yayo kuri tiruwari, genda ujye kuyazana. Ezamu. Hano mubwire. Mwigisha. Icyo nari nguhamagariye kubwira ko madamu araza gutaha atinze. Yego databuja. Ya bintu byawe byo kuryamira umuntu akaza agakomanga akamara nk'amasaha angahe hanze, ntabwo ibyo bintu mbishaka. Oya bose buriya ni uko ubimbwira, naho ubundi ntabwo nakingurira iriya joro. Uze kwirinda gusinzira cyane urumva. Yego murakoze databuja. Sanga hasubira mu kazi kawe. Cyarijigije mwa. Dore gera imbere, gera imbere. Ndacyarijigije ndacyabasha no guterera udusozi. Ariko se nkubeshye. Niba Teresiforo uyu munsi yaranguriye urwagwa rwe ntabwumba. Ko narumvise ngo Teresiforo ajya arangurira mu Burundi. Ka Teresiforo none inzoga yanzaniye uyu munsi ntago nta cyanga cyayo. Ntiga nzoga we. Siko n'icupa rimwe rinaniye. Baze aho icupa rimwe rinanira umuntu w'umugabo nanywaga amacupa 8. Mathias. Dore icara nkubwire. Ntundebere yandangare. Igihe twabivugiye nicyo cyayigaburira. Gasore! We Gasore! Uruva ko atari ku karamizwa inkoni. Naranje. Mene yanjye arega igihe tuba twavugiye urari mu biki buratuvugisha ukuri. Ndatonora ibitoki ibijumba. Ngo iki? Erega ejo wavuye wiriwe ubererera none ngo ndanone ibitoki gira vuba ahubwo watinze gira vuba. Ako se twavuga yari uri hera. Ibintu byose nari ndi gukora wowe wagiye. Ikibindi umunwa wawe. None ushinzwe iki? Makora. We. Ese ubundi data yagukuye hera? Ko muko wagiye ucisha make. Umva narakwiyamye. Muko. Ucisha make mu bandi. Mama. Ngo kurakoze rero. Ndabona yuko itari buhage. Ntabwo mba nshaka kwinjira mu by'umuryango, ariko hari utuntu nifuje kugusangiza. Ndagira inkuru biraba ibyuya ntibibe amaraso. Ubwo njye nari nzi ko ubizi, niyo mpamvu nanze kubikubwira mbere hose. Wari uzi ko umusore wawe Gasore ejo ngo baramukubise yegoye n'abaturanyi barahurura, intambara zabaye intambara. Iwanjye se? Hey, iwawe nta handi mvuga ye. Ndumva bitoroshye. Ntasa n'uriya muhungu noneho yabaye ikigwari ku buryo atabasha kumbwira ibimubaho. Rwose keretse niba ari ay'abagore n'abakobwa, naho ubundi ewa ntabimbwiye. Numva ngize igihunga. Ntabwo byoroshye. Dore uriya mwana wawe nawe bimenye. Si kwera uriya mwana sinakubwiye inkuru ye. Dore inkuru ze turazizi, ahubwo uriya mwana aranze abaye inzirakarengane kweri. Ngaho aratawe nyuma yo gutabwa n'aho ageze, nta mutuzo nta mutekano. Nanjye ngiye kugenzura ndebe ibyo ari byo, ndebe n'ibibera iwanjye. Ugenzure kabisa, naho ubundi ewa nta mugore wawe kabisa azengereje uriya muhungu. Ntose kweri hariya wampaye inama y'ukuntu nabigenza koko. Tugende ndaba ndakubwira ye. Tugende ndaza kukubwira ukuntu wabigenza. Rega nta n'ikintu gusa umugore wawe nta n'ikintu rega wahindura. Byese koko ni amabanga. Yanditse yasi yashira. Yashize nyine. Musigaye mumara amakara vuba. Banazanye n'amakara y'indobanure meza akomeye, kandi mabuja bakunda kuza gufata. Sani yarakomeye. Yarakomeye cyane. None ibihe bigereyeyo mbese. Turacyari uyu nguyu. None ubu mabuja wawe nawe yari yaje, ibiciro byari biri hasi, ariko none amakara yuriye. Gusa rwanga. None amakara yahenze kuri 14. Ariko njye nkavura bose, none amakara yongeye arahenda. Bwavura none ntabwo birakunda. Amakara niyikorera yageze mu rugo. Wa nta kibazo twose nitwo dusanzwe mabuja kasanzwe ngurira. Umukarani leta yakuzanira kugezaho nta kibazo. Sawa natinde nkeneye guteka. Ntabwo aratinda, arajyanye amakara n'uhita agiye kwita agaruka leta yajyana nta kibazo. Sawa. Isi we na muriro wazimya. Byo birashya nta nkuru. Gasi. Ibintu byose gasore. Yego ndabona aho ugeze iwawe, nanjye reka ndebe ukuntu nagera iwanjye. Tugerane mu mbere, hari n'akantu nashaka ko tuganiraho. Ye nta kibazo, abantu b'abagabo baba bagomba no kuganira. Dore iwawe nayimaze n'igihe ntahagera. Dusigaye twarabaye abakire pe, ntabwo tukivoma, ntabwo tugiteka, ntabwo tucyoza amasahani, twari tuzi ko tureshya. Marigarita we! Karame! Dore wa muturanyi wacu. Mwiriwe. Nawe twari tugeranye mu mbere. Mbona mwicaye mwaguwe neza rwose. Dore nayimaze igihe ntagera muri iyi nzu. Mbere yuko tuganira se, iyo undebera hariya ruguru ku musego mu cyumba ukanzanira agacuma kariyo. Kanjye kukazana nyine. Ni umukobwa wanjye. Uri kubona ko ejo bundi ndi kugira nka bakazizana. Aryo mbwiye ahagana he? Ndebera ku musego ye aho ngaho mu cyumba. Ewe ndi kukabona kanze nkaza. Kazane tube turisomera dore ni gake nakuye kwa Teresifora atarazana uriya mushari. Ako se gasore kadakoma ari hera? Ewe ari hanze sinzi ibyo. Yiga mumuhamagare ndanamukumbuye no kumusuhuzaho. Korodina amuhamagarira gasore ntabwo uri kumva ko Makakama akeneye kumuramutsa. Kamurebe. Gira vuba umubwire ngo abanguke. Matiyasi rero Margarita wanjye ejo bundi yahinze bya bishyimbo hari no ngo kubagara ngo yasanze harajemo ibyatsi byinshi ariko imvura iri kugwa na zanjye mwe zanyubuza zafashe. Ubu ngubu ejo bundi rega turaba turi gusarura. Twebwe da umushogoro twarawutamiye umushogoro ndi kuwumira da. Natwe ejo bundi kabisa turaba turi gusarura. Ndabona na gasora hashyitse. Komera muhungu wa. Komera muhungu wanjye. Komera. Maze iminsi yera noneho ko ntaheruka kukubona. Muhungu wanjye komera. Komera. Wari uhugiye mutoki se? Papa. Nari ndi hari inyuma mu gikoni. Nari netse. Wari utetse? Korodina na nyina mwicaye mw'inzu atetse. Ese ko yavuze ngo reka ajye kureba mu gikoni ukuntu bimeze wari wamwohereje? Yacaniye ibiryo ari kumbwira ngo avuye mu gikoni guteka yiyoherejeye. Nigize mwohereza mu gikoni ra? Matiya, ndabona iwawe hagiye kuvuka ibibazo reka njye kwita ku by'iwanjye. Oya ahubwo nari nkukeneye ahubwo Korodi gira ujye kumpamagarira Mukamakakama aze nawe hano hari ikintu nashakaga kubasangiza. Ewe genda umuhamagare. Zereka ari amahoro. Ni amahoro. Dore fata. Ngwaga si icyaka se. Nta nubwo iri kumanuka. Tweke se itari kumanuka. Yamanuka ite se? Simwe byose mubitera. Inzoga se manuka ite? Umwana w'umusore mu gikoni. Ntaho byabaye rwose. Ase nigize nkwereza mu gikoni. Urinda unyoherezayo mama ko zabaye inshingano zanjye muri uru rugo. Zabaye inshingano zanjye guteka, koza amasahani, kuvoma, gutashya, kwita ku matungo byose. Umwana wanjye ugabanya kubeshya. Abase habaye iki mugomba? Ahangaha ntawamenya. Dore baza Matiyasi. Nko Matiya? Karame. Habaye iki? Rero Mukamakakama ikintu nkuhamagariye mw'iyi nzu nta kindi. Uri umubyeyi n'uyu akaba umubyeyi. Hari aho wakumvishe umwana w'umuhungu mu gikoni? Wenda yakora ku kazi badahari. None se kuki uyu mukobwa atajya amufasha? Umbwire nanjye umukobwa ndi kubyirura. Mbese k'abasore b'iyi minsi bemera abakobwa bakora imirimo nkaba mbananya akagutoza guhina amaboko uzabaho ute muko? Yiga yaba yigize umunyamugi. Reka uyu mugore nawe agira icyo abivugaho munamugire n'inama. Ni ukuri mwakwiye kumwohereza rega uyu ni umuhungu amaze gukura nawe umushike we ukajya umufasha imirimo mwese mugafatanya. Erega ndumva mwavuze uziko inzoga mbahari basindishije. Mbare gatatu hereye kuri we Perusi nawe Makakama mukansokera mu nzu. Umva urugo ninjye warwubatse si wowe warwubatse. Mugabo watunigendere ndabona ibyo. Oya mwe mwicara ahangaha icyo nabazaniye. Nurase ko mutangiye kudutuka mu rukundo tutari kubyina biri kububaka. Nyine we icara. Umugore wawe uhorana umunabi. Umugore wagiye ucisha make basi. Uhorana umunabi. Ndakwiyamye madamu. Ndakwiyamye nawe ntidutonganire aha ngaha. Sawa rero umenye kuri iwanjye. Ndakubwiye ngo uceceke. Iwawe se warahubatse? Erega urazamura ijosi nta n'isoni. Urugo nararwubatse, ntabwo twafatanyije, nta n'imbariro cyangwa itafari wakuye kwa nyoko. Uri kunyumva neza? Guhera uyu munsi mvuze ko ni itegeko, muryandike rihabe nk'ihame mw'iyi nzu. Mvuze yuko Gasore nzasanga yoza ibyombo, nzasanga ari mu gikoni, wowe n'umukobwa wawe muzahita mujyana kwa nyoko. Ako nawe ufite nyoko. Ntabwo nterana amagambo nawe, inzu ni njye wayubatse, si wowe wayubatse. Nyoko azakubakira iyo nzu, aba ariyo uza ujyanamo ayo mategeko yawe. Uwo ni umwanzuro mfashe. Makakama, k'uyu mwanzuro w'uko uyu mugore nazongera kuntotereza umuhungu azasubira iwabo, urawuvugaho iki? Njye ndumva ari byo rwose. Rero mwakwiye gufatanya n'umuryango, se muzamwirwa mucyocyorana. Ariko aho wabereye wari wabona ndwana n'umugore wanjye? Ariko cyangwa wari wabona umugore wanjye anshyiraho agasuzuguro? Ngira n'ikikobwa niba ari ikirofa nticyakora imirimo yacyo, kiba cyicaye aho. Ariko mbabariye umugabo uzagushaka. Nyamwari se abikore bamuseke. Aha Makaka, reka nguherekeze, mbega ko nakurenza irembo. Dore Gasore we, sigara iwanyu.